Ladies and gentlemen, put your hands together for Pirate! Mbere na mbere ndashima Imana. Kera nakundaga kujya gusenga, umuhanuzi yarampanuriye ati wa mwana we ndakurebye mbona numara gukura ngo uzatungwa n'ubugoryi. Yarambwiye ngo nzatundwa n'ubugoryi. None niba ibyo yampanuriye niba byarasohoye ntago mbizi. Doko ndakeka ndi kwinjoyinga ayo masezerano yanjye, niba ari ubundi bugoryi ntegereje ntago mbizi. Ako yarambwiye ngo nzatunga n'ubugoryi. Ariko ubundi buri kana buri nguni mumeze mutese muhaguruke mbabwire sha icyomba kundi bihora bishoreranye nk'imisuri ivuye konera umupfakazi. Nje nta nubwo nzi kubatandukanya, ariko kiriya gitukuye nk'inzoga y'umushuhira ajya ni cyane. Mu Kinyarwanda bajya basuhuzana bakavuga ngo amataguhame cyusa amataguhame wampfurawe amataguhame wampfurawe. Ariko buri muntu umusuza bitewe n'icyo akunda. Kandebera buri kana buri nguni itabiri bahame mwapfuramo. Ruvuyanga se koko Ruvuyanga sakunda iki? Ariko cyakoze abantu Ruvuya abagore baguhame. Dore ni ntuzi nyoheje, dore wumve ni ntuzi nyoheje muyoboke nawe amata guhame wampfura wowe na amata. Aha, noneho nyuma y'ibyo ngibyo murabizi kuba twitwa abanyarwanda, kuba twitwa abanyarwanda nuko igihugu cyacu cyitwa Rwanda, muri kumva. Noneho abarundi nuko igihugu cyabo cyitwa Uburundi. Noneho doko bagenda bafata igihugu abaturage b'icyo gihugu bakitwa amazina ajya gusa nk'icyo gihugu. Uburundi abarundi, u Rwanda abanyarwanda, Ubudage amadage nako abadage. Rukumva doko reka twimagine nk'iyo haza kuza nka tino duce twose turi muri Kigali, nk'iyo haza kuba igihugu cyitwa Giporoso, doko abaturage b'icyo gihugu bari kuba bitwa abaporoso. Nk'iyo haza kuba igihugu cyitwa Kimironko, abaturage b'icyo gihugu bari kuba iki? Ari abaronko. Turi kujyana. Birumvikana ko abaturage b'imageragere bari kuba ingeragere. Noneho nka Rugaju Rigani atuye mu Gasicyata, wari kuzajya usanga nka se ari umusyata, nyina ari umusyatakazi. Turi kumva Merisa atuye Kanombe ni umunombe, sibyo? Noneho Merisa atuye Nyamirambo, doko ubu Merisa ni umurambokazi ngabaki. None Ruvuyanga wampfura we kiwanya ari Nyabwishongwezi, ubu ufite ubuhe bwenegihugu koko? Tubwire Nyabwishongwezi, nyumvira ni mpamo y'Imana. Naba reka twikomereze. Doko Merisi adufashe aze muri Gen Z. Doko ari VIP na regular in English, na VIP and regular. Na regular aze adufashe, n'ubundi akore ibipande bibiri, igipande kimwe kijyemo abagabo bafite abagore bazanye n'abagore babo, ikindi gipande kijyemo abasore n'inkumi, kugira ngo turebe ko hajya havamo n'ubukwe. Ibisore bikomye amashyi ni bifite imyaka iri hejuru ya 35. Noneho bakadufasha bakajya batondeka intebe ebyiri ebyiri, doko umusore n'inkumi niyo mwaba mutaziranye, ubona tukabona nka Muyoboke yicaranye na Dori Mbogo, tukabona Ruvuyanga yicaranye na Merisa, mbega kupure mani ishobora byose. Ako ntari noneho nkanjye Pirate Ministri wamagende ku gakote nageretse akaguru ku kandi n'agacupa k'amazi ku ruhande, nicaranye na Promesi Kamanda. Ariko imbwa twihunguye ivumbi twicara ku meza kabisa. Ese ubundi mbaye iki kuki ntakwicarana nawe? Mbaye ko ndagasore keza, nsigaye ndya gatatu ku munsi, nsigaye niyogoshesha igihumbi, nsigaye nisiga n'amavuta y'amazi. Mbaye iki ku buryo nta mwigonde? Ibyo ni ibiki? Ariko njye nta navukiye icyenda nk'abana, nta navukiye icyenda nk'abana. Doko ubwo bukwe turabona, tukabona burabaye. Gusa ariko abasore b'i Kigali ndabinginze, umusore ubundi atereta
nta musore ugomba gutereta umukobwa bari kuri revi imwe. Umusore ntago wagakwiye gutereta umukobwa wowe usumbya revu cyangwa se muri kuri revi imwe. Tereta umukobwa usumbya revu. Sibyo, ubu nkanjye nibaza niba nzatereta muheto niba ari nde narabibuze. Doko tereta umuntu aho uzi gutereta igikobwa mwabantu urasinatereta igikobwa cyo mu ntara. Doko tereta umukobwa wa wundi muzajya muhanganira kwishyura fagitire apana cya kinini muzajya muhanganira gukupa ndabeshye. Ubu nkanjye nge ntatereta ngomba gutereta nk'umukobwa wize kuri La Riviera cyangwa kuri Ecole Belgique ku banyeshuri. Izina ry'Imana bivuze na n'urwenya reka tubifate nk'urwenya do kuwesha mari ishobora byose noneho ngiye noneho nibyo ngibyo nuko ntuga ubu si ngewe kumfata akirwa ari kundisha tumaze guhaga inkoko akirwa ari kundisha umunyenga ku mafarashi nge ntabwo byambere. Oke twagiye akoresha abanyakigali nari babifatiriye murebe ukuntu muhungana n'abafaranga mwishyuye dore ibintu ngiye kubabwira do reba ahantu biri ntose ko bampanuriye ngo nzatungwa n'ubugoryi reka buntunge nge nabazaniye amakuru ya pirate none nabazaniye na bibiliya ya pirate twagiye mu nyumve neza. Ubu njyewe narababwiye ikintu nzi ko ntazageraho nkigeraho mu bitekerezo dore nka kuramwe mwafotoye kanyombya mwese mwahagaze n'ama smartphone ntago mwabikoze ariko njye mu bitekerezo ndi kwimagina ko mwabikoze yo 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 ngo mumanure telefone yo ngo mumanure telefone dusome bibiliya ya pirate. Urwandiko rwa mbere rwa T.T. Brown rwandikiwe abazi guhinda igice cya kane umurongo wa 11 tega amatwi wumve haravuga ngo wagakobwa we nzi imirimo yawe yuko uzi kuri mu rukundo kandi nyamara ibyanyu nkaba mbibona nk'umutogoto w'inkono nyambo nyambo ndi imana yawe dore nzaza vuba nzanye ibijama bitatu kugira ngo nkugororere ibikwiranye n'ukusa. Dukomeza ku gice cya 12 igice cya kabiri haravuga ngo nuko umwami Imana yohereza marayika Gaburiyeli abonekera T.T. Brown mu nzozi aramubwira ati witinya dore wirobeye agafi ariko abadiyasipora bazakarya bufiriti. We can't go and get enough.